ni amahoro y'Imana yongera abane namwe ndongera kwizera ko mukomeje kugubwa neza no kugira ibihe byiza n'umugisha mu byo mukora byose mwe bakunzi bacu mudahima kuba natwe mwigana byose n'amakuru atandukanye mukurikirana ku gatandatu kuri gatanu umunsi ku wundi tubashimira cyane udahwema bwanyu ndetse no gukomeza mukurikira ibyo tubagezaho rero reka unyemerere n'ubundi rinje muri aya makuru n'ubundi anyuranye akomeza kugira tugira turuka mu Rwanda ndetse no hanze yarwo muri binyamakuru byandikiye kuri byinshi binyuranye reka mubwire ko hano mbona inkuru itari nziza batubwira ko mu karere ka Rusizi ufite agaciro ka miliyoni eshanu byahiriye mu nzu z'ubucuruzi agatabo kandi aza no kubwira ko yandi makuru n'ubundi atugiraho ivuga ko Repubulika Demokarasi ya Kongo ishobora kuba igiye gupanga ndetse bishobora kugira ingaruka ku mutekano w'igihugu cyacu ni byinshi imyanyarwanda reka ninjiye muri iki gitangazo mu kitwa umuseke turebe icyo batubwira hanyuma nkomereze n'andi makuru yose anyuranye agezweho kuri iyi saha yacu iya none Injya kujugwaga mu budozi yafashwe n'inkongi hayiramo ifite agaciro ka miliyoni 5 y'amafaranga y'u Rwanda habayeho icyo nakita nk'iturika ridasanzwe yafashwe n'inkongi n'inzu y'ubucuruzi igeretse kabiri y'umuryango umwe no hejuru wakorerwagamo imirimo y'ubudozi n'imyenda ibi byabaye kuri uyu munsi ku isaha ya saa mbiri za mu gitondo ni inyubako z'umudugudu wa Rushakamba kagari ka Kamashangi mu murenge wa Kamembe ubuyobozi bw'umurenge wa Kamembe butangaza ko yatewe n'imashini ikoresha umuriro w'amashanyarazi basize bacometse icyakora ngo nta muntu wasize ubuzima umunyamabanga acunzwe ko rw'umurenge wa Kamembe yakaremye Jean Pierre yagize ati icyateye inkongi n'imashini ikoresha umuriro w'amashanyarazi basize bacometse iteka iteza kwaka umuriro bizwi nka short circuit biraturika hangiritse imashini zirindwi zidoda imyenda idoze itadoze itazwi umubare ibyangiritse biri mu gaciro karengeje miliyoni 5 y'amafaranga y'u Rwanda uyu munyamabanga ashinzwe ko mu butumwa yatanze yasabye abaturage kujya bashaka ubwishingizi bw'amazu yabo ati turasaba abaturage gushaka ubwishingizi bw'amazu mu rwego rwo kwirinda ibihombo bituruka ku nkongi z'umuriro no gusuzuma imiterere yabo izwi nka instalation y'amashanyarazi ari mu mazu cyane cyane ahakorerwa ibikorwa bikenera umuriro mwinshi polisi ishinzwe kuzimya inkongi yatabaye ibasha kuzimya iyi nkongi bituma n'imiryango bituranye idafatwa kugira ngo nabyo habashe kugira byangwa taza kugira ibindi biza kuba byakangirika mu buryo bukomeye cyane ugiye kureba ari kubona ko iyo nzu nayo yangiritse mu buryo ubona ko abaturage bari yabakoraga mu hariya bahombye ku bwinshi rero mbere y'uko mva hano rero n'umundi yabambwiye ko hano batubwira inkuru nayo idasanzwe n'umuyobozi hari Nyanza ngo wafunzwe akekwaho kunyereza ibishyimbo mbere ko nerekeza amakuru avuga ku mutekano reka n'iyo muri iyi nkuru nayo ndabona ari inkuru yanditswe n'iki gitangaza mu kitwa umuseke twumva icyo bayitubwiraho batubwira ko umuyobozi wa rumwe mu ishuri ryo mu karere ka Nyanza yamaze gutabwa muri yombi yari habanje guhabwa ibaru y'umuhagarika by'agateganyo mikeka ko ari ukubera kunyereza ibishyimbo umuseke wamenye amakuru ko umuyobozi w'urwego rw'amashuri rwa Gati ni groupe scolaire Gati ruherereye mu kagari ka Gati mu murenge wa Mugira mu karere ka Nyanza yahagaritswe by'agateganyo ku kazi ndetse kuri ubu ngubu akaba ari gukekwaho kwiba ibishyimbo nk'uko amakuru atangaza uwahaye amakuru umuseke yagize ati hari ibishyimbo ubuyobozi bwasinyiye ko byinjiye kandi bitindiye biri hagati y'ibiro 300 na 350 uriya umuyobozi wa gurupe sikorere gati yabwiye umuseke ko yahawe ibaruwa yagize ati ibaruwa nahawe ivuga ko bari mu iperereza nyuma bamenya ibyo ari byo bakamenya niba ari ukuri cyangwa atari ukuri ndetse bakaza kureba icyashyirwa mu bikorwa akomeza avuga ko atemerewe kujya mu kazi ngo nk'uko bisanzwe kuko yarinze kugira byinshi atangaza yagize ati ntabwo nabyinjiramo byose kugira ngo nabangamira iperereza yemeye ko ibiri gukorwa iperereza ari ibijyanye n'imikorere n'imikoranire n'abakozi muri rusange ubusanzwe bajyaga bumvikana ku bwumvikane bw'abakozi na leta aho umukozi iyo yacitsweho amakosa amara amezi atatu adakora atanahembwa gusa uriya muyobozi yabwiye umuseke ko atajya ku kazi ariko guhembwa byo nta kwezi kurashira ahawe ibaruwa ngo amenye byinshi bitandukanye ndetse amakuru avugwa nuko aramutse iki cyaha cyangwa se iperereza rigaragaje ko ibi bintu akurikiranyeho yabikoze yahita atabwa muri yombi mu gihe cyihuse cyane rero urumva ni ibintu biba bitoroshye abantu bagenda bashinjwa kugira bati kunyereza ibishyimbo ari abayobozi katurebe byinshi turaza kumenya byinshi bitandukanye hagati aho reka nerekeze no kubivugwa ku mutekano nkubwire ko hano igihugu cya Uganda kigambye kongera gukora mu mutwe wa ADF ni umutwe urwanya leta ya Uganda ariko nanone akaba ari umutwe mubi cyane kuko ugira ibikorwa bibi cyane hirya no hino atari no muri Uganda gusa na hano hatandukanye igihango no mu Rwanda bigeze babafata
niba atari mu mwaka 2021 ubwo bari bafataga ibyihebe byo muri uyu mutwe rero ngo byari bije guturutsa zimwe mu nyubako zo mu mujyi wa Kigali harimo Nyabugogo City tabanandi yanyuranye rero uyu ni umutwe navuga ko wagura cyangwa se waguye ibikorwa byayo kuko ukorera ahantu hatandukanye muri Afrika yo hagati na muri East Africa hose kabisa cyane kuko ubu ngubu noneho bitewe n'uburyo kwinjira u Rwanda babigoye ubu ngubu uyu mutwe ukabukorera muri Republika ya Magrasa Congo nyuma yuko wirukanywe muri Uganda mu minsi itambutse. Batubwira ko rero Perezida Museveni w'igihugu cya Uganda yigambye ko yagabye igitero cyihariye cyahitanye bamwe mu bakuru b'umutwe wa ADF mu mpera z'icyumweru gishize ubwo yatangazaga ko iki gitero cy'indege za gisirikare cy'igihugu cyahitanye bamwe mu bakuru b'uyu mutwe. Museveni avuga ko amakuru yegeranye n'inzego z'ubutasi nyuma iki gitero yemeza ko abarwanyi muri uyu mutwe benshi bakiguyemo mu buryo bugaragara. Ntiyavuze umubare w'abarwanyi b'uyu mutwe ugendera ku mahame kakaye ya kiyisilamu bishwe ariko yavuze ko ari benshi kandi harimo n'uwitwa Medi Ngalubo ariwe wari nyuma y'itegwa ry'ibisasu bya bombe byaturikiye mu mujyi wa Ikambara. Agana mu kwezi kukubaza umwaka 2021 Uganda yohereje ingabo zo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo kurwanya inyeshyamba za IDF mu burasirazuba bw'iki gihugu ariko izi nyeshyamba ziracyagaba ibitero ku basivile muri Congo ndetse no muri Uganda. Ibitero bibiri muri byo biheruka byakozwe mu mwaka 2021 hanze y'ikigo cya polisi mu murwa mukuru Kampala no hafi y'ingoro y'Inteko Ishinga Amategeko byahitanye abantu barindwi mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Abantu 22 biciwe mu ishuri ahitwa Kasese mu burengerazuba bw'igihugu cya bw'iki gihugu nabwo bivugwa ko bishwe na ADF. Izi nyeshyamba rero bivugwa ko zifuza gushyiraho ubutegetsi bushingiye ku mahame ya kiisilamu muri Uganda zatangiye mu mwaka w'1990 ariko ziza gushegeshwa n'ibitero bikaze zagabweho zihungira mu burengerazuba bw'igihugu ndetse no mu mashyamba ya Congo ari naho zikorera kugeza ubu ngubu. Uyu mutwe wa ADF ntukunze gusohora amatangazo kandi kugeza ubu ntacyo uravuga ku byatangajwe n'ubutegetsi bwa Uganda kuri iki gitero cyane ko yari imwe mu mitwe idakunda kugaba ibitero ngo nirangize ngo uhite ibyigamba ako kanya cyangwa uzingi sohora amatangazo zivuga ati batugabye ibitero byagenze gutya. Uyu mutwe rero bitewe n'uburyo ari umwe mu mitwe ikakaye cyane bitewe n'amahame igenderaho ya kiisilamu akarishye kwerekwere kabisa wagiye ushaka kwiga no kwagura imbibi zawo hano mu gihugu cy'u Rwanda ngira ngo murabyibuka ko bafashwe abari bagize uyu mutwe barafashwe kabisa ndetse n'ahandi hanyuranye ugenda ubumva muri za Somali ndetse n'ahandi hanyuranye rero ubona ko noneho Museveni yabahagurukiye ku buryo ngo ibitero by'indege ze ngo byabashegeshe ku buryo uriya mugabo wafatwaga nk'umwe mu bakomeye hariya aho uyu mutwe wari uri nyine nawe ngo yaje kuba yabigenderamo cyangwa se yaje kuba nawe yahitanwa nk'uko amakuru atangazwa. Rero kugeza ubu ngubu ntiharamenyekana byinshi kuri ibi ngibi ariko Perezida Yoweri Museveni we akaba yatangaje ko bakoze ibikorwa bakoze byatanze umusaruro kandi koko ko uyu mutwe bagomba kuhashya uko yakagenza kose. Reka mbe nsubikanga mu kanya kari buze nanone ndaje mu gizo n'andi makuru menshi anyuranye akomeje kugenda avuga mu bitangazamakuru bitandukanye. Ntitugiye kure yacu aza gukurikira byinshi binyuranye no gatanu kuri gatanu. Salam shalom.